Aravuze. Noneho kugira ngo nabemeze neza, bajya bavuga ngo Messi na ba Ronaldo ngo ni abantu bakomeye. Gira amaguru gutya, kugira ngo murabona ko niyo ubwenge afite bwamutunga, niyo atakirirwa asubira mu ishuri rwose. Murabona ko ubuzima bwanze yanaconga ruhago kandi madakabaho. Umuryango wacu tubashimire. Indiruka ndi butanga gukora imiti imigamba z'imishwi imituku rwanyira impimbano intwari inkotanyi yamenye iranciza urugomba rukara amaraso, ndi nyamingani ndiruka ragandiko magana y'ushobora duhenda rakara zirimo rugina rw'amabere rwa muzehe, amabere maremare, amaribo isabye amabondo ku mubiri, tujya inama na mariba ngo njye nkunda inka kitiganda yaganduka abashumba bakikebera mu mwumana, harimo gitare giteje umukondo mu ibondo, inkoko zahanye uburakari ngo zikabamo, kandi rutete babangure rutanga ngo ikunde ibyara bitere n'amagaje iranga yibyarira amajana, ngo yaraye yiteye akabara mu gahanga, akabara ka ryangombe ry'inka ryamurusha ubukombe, ikiziranga zahinduye. Ngo ati se ni ibiki intwari twaranye umwumana ku iriba n'irogo rwa nkuku, inkuku n'inkungu ziratsindangamira ikiranga kwezi ni mu ngeri, ngo urabe urebe uzaze urebe mute mukesha Imana imanzi zihinduye gutaha. Mbe mwaraye kandi mwaramutse, babyeyi mbarusha kwivuga mukandusha kwimana amashyi. Zirimo gitara gitarabanye na perezida ku murwa, ndayiko nicambika inka ya rugizo, ngiyo bambitse imitako iteye akaneza ku masombe, ngiyo akabugo nishema imana amabendera bigisumbuye yo kuruyenzi nyarubuga zigataha, harimo ayanga yankono wandi yakomye inkoro hashize ijuru yibyara imihindagano, harimo n'ingoro ikirirwa n'inyundo ikirirwa n'inyundo mwagwije, ngo nimwiyumvire urugamba rw'umushumba bucika muregera amanzi, ngo mugabo utema ku ntangiriro y'u Rwanda, ngo urampere umwana agahumbi, ngo nanjye nzaba umuhondo w'inka gitare rutebeza mbuga, ngo n'inka yimye ukwezi kubandu yibyara imanwa yindi y'induru mu nduzi, ngo niyo citatira gitengura nzira cyabugere rwa musindi, ngo iyo musinga ni rusumba nkuba gitare gitebeje umukondo mwibonye inkoko zahanye uburakari mwiza we, ngo harimo bihogo bihogoza abakunzi, ngo harimo sindisirwa utavuyanze, harimo urwirungu rw'amabere maremare, iyo ngiyo niyo itunga abashumba mu ishyamba bakazana basiganiye kugemura, ngo harimo gaje itajujubya abashumba, harimo bihogo bihogoza abakunzi byahogoje umusore wanyu bimutera kuza kudusaba umugeni. Imbe mwaraye kandi mwaramutse, nimunkundire ncutse tucize kuri izi migabwa rwambaye abana. Reka mvuge inka y'amariza n'imbaga n'abaririmba imanzi n'imanda zicyuye, ni igiterane cyazo, ni imfizi y'icyusa karuca ibigarama, kaba ingabo zitavogerwa zikavogera imbizi, cyamamare cy'inyambo bakaririmba mu cyoko, imyato zayigiriye urw'intwari rukarima, nuko baziye impundu dawe navugaga mu igisha ryazo. Urakoze nyakugira Imana. Aka ni akazi rero yitiriwe data. Urakoze ko mu mutobe w'abashumba icyaka cyatubanye icyorezo. Aka katsi rero dawe gakuyemo ubwatsi inka zacu zikunda kurisha, kandi inkwano zanyu twazishimye. Uraza kubonamo icyatsi bita umucaca, uraza kubonamo icyatsi bita umuhurura, icyo cyateye Tojene guhururira amado agira amahirwe ntiyamubenga. Nkunda rero ubwo unyigombye mbona uko ngenda nishongora kwa data. Heni rutaje kwa bizi iminege nkuba zesa mu bihogo rwa mugabo nyiri mbizi isanganwa ingoma. Wari umugabo w'uruyumika isasu n'imbizi ikamama neza y'imiti igasa n'inyamibwa rwemeka itwa nyirazo rwose. Bikaba ari itegeko inge. Ngo n'abaheranye amarere yo kurata izamuje za bene rukaba basanze zigaranye baziguruka amahembe. Data mwiza, izo ni inka zanjye nawe twembi, kuko zitwa izanjye we ziri mu kiraro, zikitwa izanjye ziri mu rwuri, nabigera ayo mazina nabwiraga batayazi. Dawe rero ubutumwa wantumye nari mbushoje, sinkubwira ngo rero ngumu ubutware umunsi wa mu butware ejo bakabunyaga, maze nzisubiremo. Urakoze mubyeyi mwiza, urakoze. Data arabizi neza, ntabwo namenyere kwikorera ubusabusa, ubundi namenyere kwikorera imitavu, nubwo tudasa nitugera mu nda agahiga kandi karagasohora. Nuko ababyeyi. Hanyuma rero usanga ari igicumbi gishize ituze, akaba igicaniro cy'urukundo, ari bubundagazo n'uwo wanakanguka ngo urwikure. Ndabizi ko ibindi rubyongerereho. Dore wari umusore ngo wariye, dore mushiki wanjye azagusangiza gusirimura nagususurutse mu museso, kandi ndabizi ko ibindi uzabyongereho. Mado, urungano rwambwiye ngo mubwire ngo uhumure na nyogosenge ari umukobwa havumera inka. Yewe Rwema we, mugire ubukwe bwiza di.